bifurije mugoroba mwiza kuri mwese mukomeje gukurikirira ibiganiro TV10 yabateguriye akaba ari umwanya w'amakuru ku buryo burambuye izo zari ingingo z'ingenzi ajya makuru umugiye kuyagezwa nanjye kubw'Imana Vedaste fatanije na Emile Nshimiyimana mu rurimi rw'amarenga amakuru tuyahereye mu yavugwa mu isuku n'isukura aho ikigo gishinzwe amazi isuku n'isukura wasake cyatangaje ko kuri uyu wa gatatu kugeza ku wa gatanu hari ibice byo mu mujyi wa Kigali biteganyijwe kuburamo amazi kubera imiyoboro iri kuvugururwa byo bice biteganyijwe kuburamo amazi rero birimo ni Gisozi Kagugu Gacuriro Kami Rwankuba Rugando Kamukina Nduba Gasanze Yarutarama Nyabisindu Nyagatovu Kibagabaga Rukiri Kinyinya Bumbogo Mukamu Makawa Gihogwe Karuruma Jabana ndetse na Gatsata abatuye muri ibice rero ngo ngubwo nyuma y'aya makuru muvoma amazi menshi kugira ngo mutazabura aya mazi mu minsi itatu igiye kuza twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi mu murenge wa Gihundwe ahangaha hari abatuye mu dugudu batujwemo na leta bavuga ko nta bwiherero bafite ndetse ngo niyo bagiye gutura mu baturanyi ba gutira mu baturanyi babo basanga ubwo bafite nabwo butujuje ubuziranenge ndayisaba Jean de Dieu ubundi ubwiherero basura bwifashe bute basubije iki abayobozi kuri iki kibazo twese tujya gutira wese ubuyobozi buravuga ngo batabaha amabati tugategereza twararambi oya ntago none si bamwe mu batuye mu mudugudu watubonane watujwemo abatishoye ku mpamvu zitandukanye uherereye mu kagari ka Gatsiro ko mu murenge wa Gihundwe barabwira umunyamakuru wa Radio TV 10 imbogamizi bahura nazo zituruka ku kutagira ubwiherero bakavuga ko bibasaba kujya gutira mu baturanyi babo rimwe na rimwe bakabubima bityo bigateza umwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi rera nyine ni hariya hirya tujya no gutira abana bajya hane nyuma nkashaka kuntu nyine nkuraho umwanda nta kundi habaga wese hariya niho habaga wese iza kuzura ibati ndikuraho riri hano mu nzu ndaribika ngenda nyina wo mbonye niroha undirimpuwe nkituma n'abana uwanze tugakomeza nuko turiho niko tubayeho no kuri musaza nzanjye yo kwitumayo ubu niyo tunyamo twese nyine n'abandi niyo duhuriye muri nyana so abana abantu bangana guca yo duhuriye muri wese mwita yuzu niyo mpamvu bamwe banavuga ati ntimutugire muri wese nubwo hari ingo nke zifite ibisa n'ubwiherero ari naza batabugira bajya gutira nabwo usanga butujuje ibisabwa kuko uretse no kuba budasakaye ibiti byabwo bigaragara ko bishobora guteza impanuka ababukoresha naho ba nyirabwo bakavuga ko impamvu bumeze uku ari uko ari nta mabati bahabwa nk'uko baba bayasezeranijwe no kuri dukabiri murabona natemaguye ibiti by'imavoka nshyiraho hano ku muryango ariko n'ubundi no kugenda nyine umuntu yitonze kuko byanariduka baza kuntira ngo nkingo nkenye ziza hane wanje oya ntago none se umuntu yaza kuri toilette nkayimwima ubuyobozi buravuga ngo batabaha amabati tugategereza twararambiwe doruko none se nasize imifuka nyine ari uko ibyo nabibonye none se nduruzi ko byaboze aba baturage babajije impamvu batishakamo ubushobozi bwo kwiyubakira ubwiherero bavuga ko kuba ari nta mashyamba bagira ndetse n'imirima yo guhingamo bituma baburaho bakura ibiti bityo bagahitamo kubirekera uko nta shyamba tugira nta guhinga tugira none se ibiti nari kubikura inubakisha wese nta kintu twabikora kuko nta shyamba tuba dufite leta yakabaye itureberera iraduhunga ahubwo hakabaho ko itwirengagiza ko niba bazi neza ko turi hano nta sambu tugira ngo turahinga nta shyamba tugira nta biti nabona nta bushobozi mfite bwo kuba nabona ibyo biti n'iyo umuntu agiye mu ishyamba baramufata bakamufunga ino umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Dukuzumuremyi Anne Marie yabwiye Radio TV 10 ko iki kibazo kigiye gushakirwa igisubizo anasaba abaturage kujya bafata neza ibikorwa bahabwa nk'ubufasha ndetse no kudahora bumva ko buri kimwe bagomba kugikorerwa na leta icyo kibazo tugiye kugikemura ariko abo mu mudugudu watubona nibo ni umwihariko kuko n'ubundi tubaha amazu n'ubwiherero bwari buhari ahubwo bamwe barabusenya kimwe n'uko bajya bangiza inzu tuba twarabatujemo ubu rero turababwira yuko ibyo bintu rwose bitemewe nta nubwo tuzongera kubyihanganira uzajya bifatirwa maze ajya bihanirwa niba wari utishoboye leta ikakuremera ikaguha inzu ikaguha nkumva rero abo ngabo muri uwo mudugudu twanabafasha ariko bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma bajye bita ku bikorwa remezo baba bahawe babibungabunge no kugenda bakabisenya ngo leta izagaruka ibikore ntabwo bikwiye kuko leta ibifite abandi benshi igomba kureberera no gufasha ariko buri mwaka tugiye duhanga amaso umuntu umwe kubera kwangiza ibyo yakorewe
ntago byaba ari byo. Muri uyu mudugudu hari imiryango 11 ifite ikibazo cy'ubwiherero, naho imibare itangwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi ivuga ko mu karere hari ingo zigera ku 3600 zifite ubwiherero butameze neza, ni mu gihe ingo zitagira ubwiherero zo zigera kuri 96. Ngenda nyina wo mbonye niroha ungirimpuwe nkituma n'abana uwanze tugakomeza nuko turiwo niko tubayeho. Radio TV 10 mu karere ka Rusizi, Ngenda Jean de Dieu Ndayisaba. Ve mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Rusizi twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Burera, ariko naho abaturage batujwe mu midugudu aho ngaho rero batujwe mu mudugudu wa Birwa uri mu kirwa cya Burera mu kiyaga cya Burera. Aba ngaba rero bakaba bavuga yuko aho bavuwe bimuye babujije ubuyobozi kuhagurisha, ngo ubwo rero bakaba bavuga yuko babima uburenganzira bwabo ku butaka bwabo. Ese ubundi niki gituma bimwa uburenganzira bwo kugurisha ubutaka bitabo ubwabo? Ndahayo Emmanuel arabitubwiye. Tumubajije ati kubyagenze gute ko mutatubwire cyakirwa mwatubwiraga, bati twabaje mu karere, akarere karabyanga, niyo mpamvu twagiye kwigurira handi. N'abaturage bimwe ku kirwa cya Birwa kirwa hagati mu kiyaga cya Burera bavuga ko nyuma yo kwimurwa kuri ubu butaka gakondo bwabo ku mpamvu batavugaho rumwe, kuko bamwe bagaragaza ko babwiye ko bari ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga, abandi bakavuga ko aho mu kirwa bari batuye ngo batagira iterambere. Kuri ubu bagaragaza ko nubwo ubutaka basize mu kirwa buhinga ngo nta musaruro bukuramo nk'uko bikwiye, nyamara bashaka kubugurisha ngo bagure ubegereye, ngo bakabangamirwa n'ubuyobozi bw'akarere nk'uko bisobanura. Iminsi yashize hari umushoramari wari wabonetse aje atembera ikirwa. Tumubajije ati kubyagenze gute ko mutatubwire cyakirwa mwatubwiraga, bati twabaje mu karere, akarere karabyanga, niyo mpamvu twagiye kwigurira handi. Banze kudusobanurira niba ubutaka ari ubwacu, uti impamvu kiriya kirwa kindi cyo muri Kinoni abaturage barimo kugurisha, ariko twebwe hari abantu baje kugisura ndetse bavuga n'igihe tuzahurirayo nabo, ariko bageze aho bararurira. Noneho tubabaje baravuga bati muzabanze muvugane n'iki na karere, ubwo bivuze ngo hagati aho ngaho hagati umwo harimo ipfundo n'ikintu cyihishemo. Abo baturage batujwe mu mudugudu w'icyitegerezo wa Birwa uri mu kagari ka Rurembo umurenge wa Rugarama mu karere ka Burera, nyuma yo kwimurwa ku kirwa cya Birwa bakomeza basaba ubuyobozi bw'aka karere ko bwabaha uburenganzira bwo kugurisha ubutaka bwabo, kuko bibagora kububyaza umusaruro batabwegeri. Kandi tukirira hirya iwacu twegereye ubutaka bwacu twabuhingaga bitatugoye, umuntu akabuhinga bimwegereye nta mafaranga atanze, natwe twahabwa uburenganzira bwo kugurisha nk'abandi baturage, kuko niba ubutaka ari ubwacu bakagombye kutureka tukagurisha tukaza kugura hano hatwegereye. Uwanyirigira Marie Chantal uyobora akarere ka Burera uwavuga ko ubuyobozi bw'aka karere butigeze bwima aba baturage uburenganzira ku butaka bwabo, ahubwo asaba abo baturage ko mu gihe batarabona ugura ubutaka bwabo bakomeza kuba babubyaza umusaruro. Byari ku murongo wa telefoni. Uburenganzira barabufite ndetse no muri gahunda yo gukomeza gukurura abashoramari babyaza umusaruro ziriya nkengero ziriya gafatu habereye ubukerarugendo. Baramutse babonye n'umuntu waza kuhagura nta kibazo, ndetse natwe mu bashoramari tugenda dukangurira niyo twerekana ibyiza bitatse akarere, natwe hari n'umushoramari tubonye twamuhuza nabo, ariko mu gihe batarabona ubagurira nta kibazo, kuko n'ubundi barabukoresha bakabubyaza umusaruro bashakiye ubwato bugenda bubambutsa, kuko mwanabibonye ntabwo ari kure cyane. Mu gihe rero tutarabasha kubona yenda uburyo undi muntu wabyaza umusaruro mu buryo buramba, ikirwa cya Birwa kiri mu kiyaga cya Burera mu karere ka Burera kimuye imiryango isaga 80 ituzwa mu mudugudu w'icyitegerezo wa Birwa mu mwaka wa 2017. Emmanuel Ndahayo, TV 10 mu karere ka Burera. Reka tuve mu karere ka Burera tugaruke mu mujyi wa Kigali. Habatuye n'abagenda umuhanda wa Birembo Gasanze bongeye gusaba umujyi wa Kigali ko wakuba ku muhanda vuba na bwangu kuko wangiritse, ndetse ngo bamwe ukomeje kubateza indwara z'ubuhumekero bitewe n'ivumbiri uri mu buyobozi bw'umujyi wa Kigali. Bwo babwiye TVT niko babanje ubungubu kubawarira abaturage baturiye uyu muhanda kugira ngo bazabone ingurane mbere yuko uyu muhanda wubakwa bundi bushya. Reka tubaze Juventine Burajije Marie. Kayoga twagize n'iki kibazo imyaka ibaye myinshi bavuga uyu muhanda ngo bazawukora bakavuga ejo mu ivumbi ritagira ingano rizibiranye uwo ari we wese uciye mu muhanda Gasanze Birembo Masizi. Abaturiye uyu muhanda ndetse n'abawukoresha
ntibahwema kugaragaza akababaro kabo ko ku bivumbi byarabaye bisa nk'ibiryo kuri bo. Ibi ngo biba cyane mu gihe cy'impeshyi. Muri bo hari abatangiye kurwara indwara z'ubuhumekero na gripe zidakira. Urugero ni uyu mugabo uvuye kugura imiti y'izi ndwara. Indwara z'ubuhumekero abantu benshi dore ariko surabara dore n'ubu ni imiti ntwayo yo guhereza umuntu kugira ngo arebe ko yakivura. Imiti ya Kinyarwanda banyweye ibinini bagize ute. Dufite ikibazo gikomeye cyane. Barifuza ko uyu muhanda washyirwamo kaburimbo kugira ngo batandukane no kurya ivumbi bya hato na hato, ndetse ngo ntibakongera gufatwa nk'ibisambo kuko hari aho baca ryabarenze bagafatwa nkabyo. Uyu muhanda barawutabagura ntibawukora, ivumbi urabona ni ryose, urajyana umugenzi ku yandi masizi wamugeza mu izindiro ugasanga ubaye nk'igisambo, kandi wakaba wabaga umeze neza akavura kaguye wenda umukungugu nyine ni mwinshi, nicyo kibazo dufite. Ntekereza ko wenda abayobozi badakunda guca muri uyu muhanda kuko baramutse bawucamo, ndavuga abayobozi bakuze. Uburyo iri vumbi riduhangayikishije, waba uryamye nk'umuntu utwiriye hafi y'uwo muhanda we birarenze. Ni ukuvuga ngo waba uryamye no mu mashuka riba ririmo. Igihe cyose rero umuntu ari guhumeka nabi kubera iri vumbi. Izindi nzego ziri hejuru wenda w'umurenge kuko umurenge wenda uratuzi, uzi ivumbi turya ahangaha. Hari abayobozi baca muri iri vumbi nabo bakabarya kuri iri vumbi. Ejo mu gitondo badufatira imyanzuro yo kudukorera uyu muhanda kabisa. Tuba dusa rwose kabisa. Baramutse badukora ubuvugizi nk'uno muhanda buri mu gitondo rimwe rwanda niho duhigira. Niho tubonera ikintu kuko tutawugezemo nta kintu na kimwe twageraho. None kabisa mwadukora ubuvugizi mukara ukuntu badukiza rino vumbi rwose. Rya nk'ubu nimba nabyutse ndasa neza mu gitondo, reba ukuntu amasaha hano tuzatatu zigeze ndimo gusa. Ubungubu nose nk'ubu ndamutse ndiburenga mu izindiro nkagera Kimironko banyita nk'igisambo rwose bitewe n'ibi bintu baje baradukora ngaha n'uyu muhanda wahangaha rwose kabisa. Si ubwa mbere bagaragaza iki kibazo cy'ivumbi, gusa kuri iyi nshuro umujyi wa Kigali wavuze ko batangiye kubarira abaturiye uyu muhanda ku buryo mu mpera z'uyu mwaka ibikorwa byo kubaka bizaba byatangiye, nk'uko engineer Katabarwa Saba ushinzwe gucunga ibikorwa by'umujyi wa Kigali aherutse kubivuga mu kiganiro n'abanyamakuru. Nk'uko mubizi mu minsi ishize twatangaje ko muri ingengo y'imari tuzubaka ibirometero 70 umushinga wa Kigali Infrastructure Project cyangwa IP ibirometero 215. Aho tugeze rero ubu ni uko twamaze kubarira abaturage, tukaba rero turimo twuzuza ibisabwa kugira ngo dutangire kubishyura. Birumvikana nyuma yo kwishyura hazakurikiraho gutangira ibikorwa byo kubaka. Iki kibazo cy'ivumbi rikabije mu mihanda y'ibitaka yo muri Kigali ntiriraha birembo Gasanze gusa, kuko hari n'abaturiye umuhanda Gasanze Nduba nabo bahora batakamba ngo bakizwe ivumbi ry'abazonzi. Namakuru ya TVT ukomeje gukurikira ari kugezweho nangiye kubw'Imana Vedaste mfatanije na Nshimiyimana Emily uri gusobanura ururimi rw'amarenga. Namakuru ya TVT gikomeje gukurikira rero mu kanya turajya ku mfungwa n'abagororwa basanzwe basurwa buri wa gatanu ari ku gahunda yavuguruwe se yavuguruwite, turagaruka mu kanya mu bisobanukirwe. Namakuru ya TVT ukomeje gukurikira nk'uko narimaze kubikubwira mbere yo gutumikira abadutumye. Kuri ubu ngubu gahunda yo gusura imfungwa n'abagororwa yariri ku munsi wo kwa gatanu, ariko iyi gahunda nk'uko nimaze kubabwira yavuguruwe cyangwa se yahindutse. Muri studio twakiriye umuvugizi w'urwego rw'imfungwa n'abagororwa na SSP Peri Uwera Gakwaya. Mwiriwe neza? Mwiriweho. Tubahaye ikaze mu makuru ya TVT. Murakoze cyane. Ubundi gahunda yo gusura imfungwa n'abagororwa yariteye ite, hahindutse iki, kubera iki? Murakoze cyane, mbanze kubashimira TV10 kuba mwadutumiye nk'abafatanyabikorwa bacu. Turabashimira ko mudufasha mu kazi kacu umunsi ku wundi. Mu by'ukuri gusura byari bisanzwe biriho, ariko nk'uko mubizi amabwiriza yagiye agenda avugururwa cyane cyane ay'ubushize yavugaga kuri COVID, cyane kuko twari tuvuye muri COVID tuvuga ngo tugerageze kuyirinda. Rero mu by'ukuri byahindutse si byinshi cyane, gusa icyo naheraho amabwiriza ya Nyakubahwa Komiseri Jenerali urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa yo ku itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka arasimbura andi mabwiriza yose twari dufite. Aya ni amabwiriza 018/2022 akuyeho aya yabanjirije. Mu by'ukuri twajyaga dusurisha kwa gatanu buri munsi, buri wa gatanu w'icyumweru abantu bagasura ababo
ndetse wa itari icyumweru cya mbere kibanza kwa gatandatu abana bagasura ababyeyi babo ariko mu byukuri byo nibyo narije kubabwira ko byahindutse ndagira ngo abatura Rwanda muri rusange baze kutwumva neza aya mabwiriza ya komiseri mukuru wa RCS arasimbura yandi yose nkuko nari mbivuze uyu bungu bicyahindutse nuko urabona twajyaga dusurisha kwa gatanu bigatuma hari abakozi bakora handi bakananirwa kuza gusura imiryango n'inshuti zabo ubu rero cyahindutse nuko gusura bizajya biba kwa gatandatu wa buri wa gatandatu bakaza gusura ababo ubu ushaka gusura inshuti ye ushaka gusura umuvandimwe bizajya bihera saa mbiri za mu gitondo nuko n'ubundi byari bisanzwe bigere saa kumi za nimugoroba ubwo rero aho kugira ngo abantu bica akazi cyangwa basaba impushya bakoresha benshi ntibabahe akanya ubu bazajya baza kwa gatandatu mu by'ukuri cyane cyane aho niho ndi bwibande niho byahindutse cyane natwe nk'abacungagereza bikadufasha mu gihe cyo kugorora urumva natwe uwo munsi twabaga duhagaritse ibikorwa byose kugira ngo twakire abatugana rero muri make cyane cyane naho ngaho byahindukiye umunsi wahindutse biva kwa gatanu bijya kwa gatandatu ndetse n'abana gusura ababyeyi babo bijya ku cyumweru cya mbere cy'ukwezi amabwiriza agendanye no gusura imfungwa n'abagororwa aya ngaya yanavuguruwe uko biri kose bazagenda babisobanukirwa amakuru yacu ari imbere ndetse no mu bindi biganiro ariko nk'incamake y'ayo mabwiriza incamake mu by'ukuri nubwo tuvuga ko covid yarangiye ariko ntirarangira burundu n'ubundi tuzakomeza kwirinda icyahindutse cyane cyane ngisaba abanyarwanda muri rusange n'abaturarwanda kugira ngo twiteho nuko hahindutse umunsi ariko ibisigaye byose navuga ko nta gihindutse cyane covid iracyahari tugomba kuza twirinda covid twambaye udupfukamunwa kuko bari abantu aho babana ahantu bari hamwe urumva umwe agize ingorane akaba yakwanduza benshi rero n'ubundi ingamba zo ni za zindi ni ukwambara udupfukamunwa gukaraba kwisukura neza tukagira isuku tukagerageza kuza twirinda covid kugira ngo tutayitera aho tuhasanze kwipimisha rapid test ibyo bizakomeza kugeza igihe cyose inzego z'ubuzima zizatangaza yuko iki cyorezo kitagihari mu Rwanda ibindi byose ni ibisanzwe uretse cyane cyane umunsi wahindutse ukaba kwa gatandatu igikuru ni umunsi wahindutse kandi ni ku mpamvu zo kugira ngo abatabonaga umwanya mu mibyizi bazajye babona umwanya mu gihe cya weekend ubundi imfungwa cyangwa se umugororwa uri muri gereza mubana mu buzima bwabo bwa buri munsi ni iki bumumarira kubasuwe n'abo mu muryango we cyangwa inshuti cyangwa abo bakoranaga murakoze cyane mu by'ukuri umufungwa asuwe twebwe icya mbere twe twiriranwa nabo tubana nabo umunsi kundi ariko buryo iyo umuntu asuwe hari icyo bimwubakamo mu bumuntu bidufasha mu kumugorora iyo adasurwa n'ibyo mumukorera byose akenshi arabyumva ariko ntibimushimisha ariko iyo asuwe yaba inshuti cyangwa umuvandimwe bimutera imbaraga zo kumva yuko agifitiwe urukundo n'umuryango we rero biradufasha mu kugorora kwacu turamugorora noneho yakumva yuko ejo yasuwe bigatuma agira morale yo kuvuga ati n'ubundi murangorora kandi ni nabi wacu bakomeje kunyitaho mbese biradufasha mu kugorora kwacu umunsi ku wundi hari abakurikiye amakuru ya TV10 muri aka kanya bavuga bati twe ntiturasura ifungwa n'abagororwa cyangwa se barabiteganya ariko hari n'ababa bafite amatsiko cyangwa se bakibaza bakumva ko binateye ubwoba ubundi umuntu amara igihe kingana iki n'uwasuye hari ababa bumva yuko ari iminota mikeya ari amasegonda bakavuga bati kaba ari akanya gatoya ubundi mwebwe mwemerera igihe kingana iki umuntu usuye uwe kuri gereza murakoze cyane ubundi rero muri gereza zacu ziratandukanye uko zitandukanye ni nako n'abantu batandukanye mu mibare rero urabona tujye dutanga iminota 15 izakomeza kuba 15 kuko turamutse tuyirengeje ntabwo byashoboka kandi tuba dushaka gusaranganya kugira ngo buri wese abashe kubona uwe babashe kuganira ariko bidakwiyeho yuko ufite ikindi kibazo yaba icya famiye cyangwa kimugoye yandikira ubuyobozi bukuru bwa Rwanda Correction Service Commissaire General akabaha uburenganzira bakaba yabonana n'umuntu we ku buryo burambuye ariko visite isanzwe bamarana iminota 15 kugira ngo tubashe gusaranganya abanyarwanda bose n'abandi bafungiye mu magereza babashe kuganira n'ababo iyo umuntu ageze kuri gereza bibifata nk'igihe kingana iki kugira abone
niyo mpamvu hashyizweho zira telefone imirongo migufi iti yishyurwa na Rwanda Correction Service tuba tugira ngo mbere a telefone yiyandikishe ndetse yandikishe n'uwazaza gusura icyo gihe bitworohera kugira ngo turare dukoze amaliste tuyinjije muri gereza buri muntu wese uri busurwa ararabizi kuko yatabizi ashobora kwiryamira akaryamira ntabashe kuza guhura n'umuntu we kugihe ariko iyo twararanye abantu biyandikishije bavuzo bazasura tuzuza musura turabitegura kuburyo aza agahita mubona ariko iyo bitakozwe gutyo ngo byubahirizwe hazamo ubukererwe kuko nabanza kubyuka koga hari ahantu babo biryamira ko abayumva wenda nta nuri buze kumusura ariko mu byukuri nicyo bidufasha no kubitegura neza yahageza agahita abonana n'umuntu we natwe biradufasha bikihutisha akazi Tugana ku musozo w'iki kiganiro kigufi tugiranye mwavuze yuko gusora imfungwa n'abagororwa binagirira umumaro abasuwe mujye mumenye niba hari abashobora kumara igifungo cyabo badasuwe Ego turabamenya nkuko mpara mbibabwira baba bahari tuba tubazi kandi narababwiye ko badasurwa natwe nibo duhoza ho ijisho tuvuga ngo atazagira kwiheba kumuryango wa mwanze wenda akaba yakwiheba bikamutera ibindi bibazo akaba yarwara ihungabana yagira ate icyo giro tumwitaho tukamukurikirana barahari ariko murakoze kuri icyo kibazo cyiza nongere saba imiryango n'abaturarwanda muri rusange badufashe bajye basura abantu babo kuko iyo umuntu utamusura bigaragara ko mwamutereranye hari n'ubwira utari umuntu uje gusura ati ndimo mbabariye mumbwire uwo ninda jati mbese ukabona ko yagize ikibazo aziko bamutereranye atajya surwa rero iyo basurwa birabafasha abona ko atabaye igicibwa mu muryango bikamwubaka mu mwubake kugira ngo mu gihe cyose nagaruka hanze yagarutse avuye muri gereza n'ubundi aza mu banyarwanda muri sosiyete nyarwanda rero bidufasha kugira ngo uwo muntu natwe tumufashe kubaho atihebye atabayeho nabi kubera ko batamusura rero nasabaga abaturarwanda muri rusange kugira ngo tujye tugerageza gusura abacu igihe bari hari ahantu niba nta kindi kibazo cyangwa se ubundi butumwa mushaka guha bakurikiye TV10 twasoza Murakoze cyane TV10 buri gihe muradufasha mu kazi kacu turabashimiye kandi tubasaba kujya mudufasha kugira ngo ubutumwa bugere kuri benshi abanyarwanda bajye bamenya iby'ubuyobozi bukuru bubatekerereza no kugira ngo bigende neza turabashimiye kandi turizera ko n'ikindi gihe tuzabatumira mutazanga murakoze cyane dukomeje n'andi makuru tubafitiye wo yari umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa SSP Peri Uwera Gakwaya asobanura gahunda yavuguruwe yo gusura imfungwa n'abagororwa ku magereza tugikomeje n'amakuru yacu twerekeze mu ntara y'amajyepfo muri iyi ntara y'amajyepfo mu karere ka Muhanga hari abatega imodoka za bisi mu mujyi wa Muhanga muri igare rero bavuga yuko iyo bigeze mu minsi ya weekend cyangwa se yegereza weekend bagorwa no kubona imodoka batega bitewe nuko ngo utubari tuba twemerewe gukorera mu muhanda ibizwi nka car free zone ese ubuyobozi burateganya iki gisubizo bwatanze buha abaturage gikubiye muri inkuru Pacifique na Cyurutimana yaduteguriye ibyabo bavuga n'ibyo munyamakuru yasanze kuri igare Muhanga ubwo yahageraga hari ku isaha ya saa 10 z'urukerera imihanda yinjira muri igare n'isoka mirafunze ikigaragara niho habe himuriwe utubari two muri uyu mugi kuko imodoka zitwarira abagenzi hamwe nazo zifungiye muri igare bamwe bagenzi bazindutse bajya gutega bahagaze muri igare bategereje ko imodoka zitangira kugenda ibini nabyo bamwe batuye muri uyu mugi binubira bagasaba inzego bireba kunoza uburyo imyidagaduro ikorwamo itabangamiye ibindi bikorwa iyo bamaze kuyifunga bashyiramo bareri hakajya abapolisi inzoga zigatangira kunyoka bakanywa mpaka mu gitondo mbere nka saa 10 wabaga wagenda ariko ubu ngubu ni saa moya saa 12 n'igice gutyo yifuza nuko leta reba kubigenza ubwo bubari imihanda niba yarubatswe niba utubari bagashaka ahandi bakorera bakareka gukorera mu muhanda babangamira abagenzi utubari dutega saa 10 n'ijisho twagarutse muri gare twa Kigali twakira tugasanga tuhageza kiri kare tugakora akazi bisanzwe ariko ngo hose barazanye ibintu ubwo bari usanga umuhanda mu gitondo basinzi buzi umuhanda wose umuhanda ufunze wose ku murongo wa telefone Bizimana Eric umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu yatangarije Radio TV10 ko ibi byose byakozwe mu buryo bwo gufasha abaturage kwidagadura icyakora avuga ko ngo bagiye kubisuzuma ku buryo ngo ibyo basanga bibangamira ibindi bikorwa ngo byahabwe umurongo ubereye bose icyo ni cyane umuntu yakurikirana ariko ubundi batangira nimugoroba bakarangira ubundi burya batangira gufunga hagati ya saa 10 na saa 11
kandi imodoka kugeza ubu ngubu gahunda yari hari ni uko batangira gukora mu gitondo saa 11 n'igice saa 11 muri amasaha nicyo umuntu yakongera gukurikirana kugira ngo tubinoze neza ni igitekerezo mu gihe twabona yuko binemo gusa nka bibangamira bya bindi twitaga umunezero tukaba twabihindura tukareba uburyo twabiha umurongo wundi mu gitekerezo mu murongo ushobora gufasha abaturage ba Muhanga cyane yuko ibira byose ari inyungu rusange noneho tukabinoza ku buryo byafasha abaturage ba Muhanga. Iyi gahunda yo kureka utubari tugacururizwa mu mihanda mu masaha y'umugoroba mu mpera z'icyumweru yatangiye mu kwezi kwa gatandatu ubwo Rwanda rwiteguraga kwakira inama mpuzamahanga ya CHOGM itangira mu mujyi wa Kigali icyakora nyuma iza no kugezwa mu yindi mijyi yunganira umujyi wa Kigali harimo n'uyu wa Muhanga. Ni ibintu bitakiriwe kimwe na benshi hamwe bakavuga ko nubwo bifasha abantu kwidagadura ariko ngo byanahaye icyuho cy'ubwiyongere kuri zimwe mu ngeso mbi z'ubusinzi ndetse n'uburaya. Pacifique Ntakirutimana, TV10 mu karere ka Muhanga. Namakuru mwagezwagaho nangiye kubw'Imana Vedaste shimiye Imana Emilia yadufashaga mu rurimi rw'amarenga bashimire ko mwarimu yakurikiye mu kanya ni Sumu Sport.